Icyo giporezo cyari sawa, ni uko abantu hano hose banyicisha inzara. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. Motor go jam me. E don happen, I don tell am, e don happen, I don tell am. Motor don jam am, I don tell am, e don happen. Ego Yesu. Funke! Niko wa mugabo. Ko mbona urya wenyine? Sangira na Marayika. Se basi. Uwo mwana se urumva ari njye wamubyaye? Ninde? Ninde se? Nzaniye fotokopi. Bafotoye n'ikidekarikano ngo ni umwana wanjye. Ariko mana, none se buri umugabo, urigirwa mugabo, uri iki muri make utatekereza ko ufite n'abana? Njye ndi umugabo. Naho babuze. Gusa urumva uri umugabo. None ninjye mugabo bita iki cyororo ubundi muri Kigali bose baranze. Yego ye. Yego cyororo we. Tukoremo iki? Urukwavu, ihene, ingurube, igiki. Aho usizemo akantu katari sawa. Yego kwanga twe ntabwo no kurya ahubwo ni ukwanga. Nicaye. Ahubwo uriya mwana ari. Nahashye nabyo urabijyanye. Wahashye. Uhaha kangahe muri uru rugo? Sinjye ugutunga. Ishi! Yego mitungire we. Yego abagabo we, ubundi uri umugabo, uri urwandiko, uri igiki? Hose. Banza wumve. Ndagutunze, ndakoroye, ndaguhatse, watungo. Yesu! Mwana n'itungo uri igiki? Umugabo wowe. None se ko ndi umugore wawe nkaba ndi itungo, wowe mugabo wanjye uri igiki? Akantu usesetsemo si sawa, ibyo tube tubiretse. Naho ubundi wajya kubura ukabona nkurasha ikintu wowe. Yego abagabo mwe. Yewe. Cyakoze kakwereka aho kugira ngo nzarusohoke mu mubiri uzarubanza. Ubundi ni umugore nazanye. Uzabanza. Cyangwa ni isasu. Ariko uzi ko ariho warusohokamo mbere yanjye. Iki urusohokamo bwa mbere. Inde urusohokamo bwa wowe. Urusohokamo bwa wowe. Urusohokamo bwa wowe. Sohokera no mu rugo. Ntacyo uretse nabiwe. Toka wowe. Sezanya nako kubona ukandagira hano n'uwo mwana wawe. Nkenderane wowe. Ibyo byanjye yabibitse. Ariko ubundi umugore nkuriya umwana ntazi iyo yaturutse baza kumvangira mu rugo rwanjye. Ngomba kubyigaho narugarukamo arare irondo wa mugani w'abanyarondo, yajya kwa Munyesibo, yajya kwa Mudugudu, kameya senza hagarika. Mbona usohotse watanya ufite ikibazo cye? Wahora ni iki? Ngwino njye kwereka ingirwa y'umugabo mfite ibibazo yanteye. Ikibazo cye? Rero umva witonde umugabo. Yesu we mfite umugabo. Mbabarira ariko Yesu we witonde bishoboka. Mfite umugabo na ni isasu. Ntabwo ari n'umugabo n'ingirwa mugabo. Arenga ku mategeko se? Umva ni ibyanyu simbizi by'amategeko yanyu simbizi. Urindi umenera urugi nkaho warushyizeho. Iyi metalike ari yose yashyizeho. Jesus is Lord. Oh my God. Ngenje kureba ikibazo ufitanye n'umugore wawe. Wowe urinde uzumbwira iby'umugore wanjye ni umushinzwe. Inka namukoye ni izanjye, uranyumva neza? Wowe urubahe. Uzubyitamo. Ega mikwerewe. Ushatse kwigira nawe gakwerere rero. Yego mikwerewe nagukuye iwanyu se umeze utyo. Wapi wari unanutse wenda gupfa. None umaze kumbyimbya agahanga. Utangiye no kunzanira inzagabo ahangaha nazi insoresore zifite amaso wagira ngo nazi. None wowe ubundi ushaka kumara iki mu rugo rwanjye? Urashaka iki? Kagabo kubuga gusa. Wowe ushaka iki mu rugo rwanjye ubundi ushaka? Niba ari umugore wawe wamukoye inkwano zingana iki buryo wamukubita bigeze hariya? Inka mu byiciro wowe, uwa mbere igihanga, kuwa kabiri umurizo, kuwa gatatu uruhu, kuwa kane amara. Tugakurira mu baturanyi aho bari batetse isombe tuzanayo ibinono turamukwa. None warangiza ngo nta nka yanjye namukoye, inka yuzuye wowe mu byiciro. Yego komana we, urongeze ku rwego ngomba gukobwa inka mu byiciro. Ubundi wa mugabo uruwahe ko mbona wandezeho agatuza? Ndi mudugudu wina. Umudugudu none narumiwe ko. So ubu bawutuye umudugudu bashingiye kuki? Kuri ayo maso yameze nk'intobo. Inda yahuye n'urutirigongo. Mara ari gutera push n'urutirigongo. Agatuza noneho ndebe. Aha do. Igifu kiri gutera chance n'ururimi. Mwari muraba. Ase shaho noneho ndebe umupira ubyina shoti. Nka mwana ubundi urarya ko mudugu urarya? Urarya mudugu urarya. Ahe wumvisha igihe wamere nakubwiye ko ndi mudugudu. Abagabo nkamwe bananiranye mu mudugudu barakwita abagore babo ni mwebe tujyana ku murenge. Reba ubwanwa bwakumiyeho, reba ingoto, reba yamanura, reba ingoto. Ingoto yarasongose yabaye nk'umujumba w'impeshyi. Ubwo siri mugabo ki? Uri mugabo ki kweli? Reba ibondo hajyamo utugurube. Ari mu mudurisi ziba zita 6 pack wowe ziba ngo nzi kazibindi wa zibinda y'amaganga wowe ni ihene se Yesu ongeraho yagasekurume wowe. Nje kukubwira ngo nongera gukinisha gukubita umugore wawe uzafungwa. Ariko sha shaka no kuza kumvogera mu rugo rwanjye umpa amategeko nzajya ngenderaho wowe. Bari wanafungwa ahubwo ngo gufungwa. Ako shaka kuri icyango. Ajya shango ngo nge nakuyibushe. Ana nibyo bituki byawe. Amuga ameze nka kabutura sha. Wigiye. Ninjye umugabo wa mbere mu gihugu uzi guhana. Wabyumvisha ariko. Sikarimo. Ntugire ngo birangiriya no ku murenge uzajyayo. No ku murenge nzagerayo. Ariya ni muri ghetto yanjye nimba utari unabizi wowe. Narayo ejo nkataha. Nkararayo ejo nkataha. Ahubwo wowe icyo utari uzi ugiye gukubitirwa hano muri uru rugo. Mumenye. Agatwe n'agasatura. Ndakumena. Yewe nera ingumi imwe. Ndakwica wowe. Upfa wowe. Ku murenge. Ndakwica njye. Ndakubomora. Kubita imwe se. Ndakubomora. Uko nkahita nkwimira. Njye Imwe. Bareka nkakemeza. Bareka Genda mumena. Ndagusatura. Wowe. Sheri warakiye wowe. Sheri waramuza nkabana. Umva. Bandeka. Ubundi sheri wavuye mu nzira Oya. Ndamunoba. Ndamunoba. Ndabaye mute. Tuzane kungufu. We. Kungufu. Nabarekera. Cyangwa tubirangirize. Murekeraho. Murekeraho. Abundi uranzi sha. Murekeraho. Azanamo kungufu nka gusatura wowe. Nuko ubugize ubundi mbangi. Ngewe nuko usanze ndi mudugudu sha baranyimitse banurira ku mugaragaro wowe. Atuje tukabirangiriza hano. Ufite ingufu. Ankire mama ngumi. Wowe. Nakareka ngewe mbuturumburamo butari bwera. Wapisha ndawupfura. Ndawugira umukara. Nge ndawugira umweru. Ubona ukuntu weze nkayashyiramo. Uzi gutera ikofi se? Muvuture. Ubundi igihe mwahere mwarekera. Si uyu nguyu se? Ubundi shereka nkwereke. Ubundi wakubitiye imbwa y'umuyobozi. Ahubwo uvuga uti mu biti imbwa n'imbwakazi biri kumwe. Imbwa ninde sha? Wowe usa nka Bobi. Imbwakazi ikaba nde? Wowe usa nka Pogi. Aho tumena. Nta n'impuhwe mushyiramo se. Bishe igihugu kitanazamuye urutwe.